mu bintu navuga kuri papa burya abantu benshi kuva kera tukiri abana abantu baratubwiraga ngo ariko se wambwiye papa wawe ameze gute mu buzima busanzwe donc mu rugo aba ameze gute ariko abantu benshi narababwiraga ngo burya uwo mubona hanze no mu rugo nuko ameze ni ukuvuga ngo kenshi papa twaravugaga ngo mu cyongereza ngo what you see is what you get ni ukuvuga ngo natwe nk'abana be burya mu bintu byatugoraga cyane ni uko wagiraga ahantu hose wavuga bamenya ko witwara bineza bagatangira kukubwira papa wawe ndamukunda cyane wambwira ameze gute mu rugo ameze gute ikintu cya mbere navuga kuri papa kuva tukiri batoya ni uko papa yari umuntu ikintu cya mbere muziyo ni uko nanamwandikiye message mu kwa kabiri mubwira ngo tu as un cœur d'or donc yari afite umutima mwiza pe ni ukuvuga ngo papa niwe muntu wa mbere nabonye akunda abantu yaba donc yakundaga abantu point c'est tout kubera ntago wakexplique ukuntu umuntu ahantu hose wajyaga no mu bihugu byose twabayemo buri muntu wese yarakubwiraga ngo your dad is my friend kandi atari kuvuga ngo ntabwo avuga ngo aramuzi aravuga no he's my friend akavuga he's my very good friend and then nibaza ariko se uyu muntu ni inshuti y'abantu bose mu bihugu byose ariko ahantu hose yari azi kubana neza n'abantu yakundaga akunda abantu kandi agafata abantu neza cyane reka mbereke example ni ukuvuga ngo papa kuva tukiri batoya mu bintu nabonye nuko urumva abantu benshi bamenye navuga abanyarwanda benshi bamumenye amaze kuba ministre cyangwa amaze kuba donc umuyobozi ariko ndibuka ko umunsi papa bamugira ministre yaratwicaje twese twari dufite imyaka 16 aratubwira ngo aho mwagendaga n'amaguru murakomeza mugende n'amaguru aho abashuti banyu mwari mufite murakomeza mu binshuti nabo aravuga ngo yaratubwira aba tout ça c'est moi ce n'est pas pour vous ntabwo ari ibyanyu ariko aravuga ngo ibyo mwakoraga ntabwo bihinduka ariko nawe ni ibyo ngibyo c'était la même chose ni ukuvuga ngo papa icyo namukundiraga yaba yicaye imbere y'abayobozi bakomeye ku isi cyangwa akaba ari kumwe n'abaturage ahantu hose yari umuntu umwe yaba ari mu rugo yari umuntu umwe ugasanga blague ni zose ugasanga afite nayita gute joie de vivre ukabona ko yabaga afite ambiance buri kanya kandi n'ikindi kintu atari na ambiance gusa yari afite ni ukuvuga ni joie de vivre hari umuntu ubona ukabona afite we nta bibazo afite niyo yaba bifite afite ukuntu ibintu byose ni ibyiza biri imbere ntugasaze ibyiza biri imbere donc yari umuntu umeze gutyo of course twebwe n'abana nyine ukamubona mu rugo ntuko yabaga ameze and then n'ikindi kintu namukundiraga cyane nuko yakiraga abantu bose example nkunze gutanga papa niyo umuntu wa mbere witabaga 0830 akitabana tuvugane zose akazitaba kandi twebwe rero iyo utitabaga nimero ngo nayaza akavuga ngo no gushobora kuri guta opportunity ya business ntabwo ujya umenya ngo ahantu relation zishobora kukugeza ndibuka ko yaratubwiraga mu bintu bya mbere relation ahavuga ngo ibintu byose umenye kubana n'abantu kubera ko ibyo ngibyo nibyo bikuzanira umugisha kandi warabibonaga ko we umugisha yari afite nuko yari azi kubana n'abantu kandi umugisha yari afite nuko abantu bamukundaga kubera we yabakundaga en tout cas umuntu rimwe kugira ngo wumve papa avuze nabi umuntu ni ukuvuga ko uwo muntu ashobora kuba sinzi yarengereye kubera ntabwo wabyumvaga buri kanya saba bizagenda c'est bon continue yari umuntu uri très positif uri très ambianceur ukora na siporo cyane ukunda siporo
ariko n'ikindi kintu abantu burya badashobora kuba bazi ni uko yari n'umuntu uri très émotionnel burya we twaramubwiraga ngo we ibintu byose ni cool ariko akagira emotion ukabona ko nyine agifite ubumuntu njya mvuga kugira ngo mama we wamubyaye a plus de 56 ans avuga ngo ikibazo ngo cya Joe ngo nuko yibereyeho dans son propre monde we kuri we abantu bose ni abantu beza nyavuga ngo Imana izamu uwo mutima kuba umuntu ashobora kugera aho ngaho agifite umutima mwiza kibana neza n'abantu ntabwo ari ikintu abantu bose bashobora so n'ibyo ngibyo yakundaga ku bindi bintu bye abantu bamuzi birangora muri iyi minsi kumva indirimbo za Kofi yakundaga Kofi cyane akunda Joe Dassin agakunda Lionel Richie ku buryo twebwe indirimbo zabo zose tuzizi donc yabyukaga mu gitondo agashyiramo Joe Dassin cyangwa agashyiramo Lionel Richie cyangwa agashyiramo Kofi ku buryo wabonaga ko ubuzima bwe bwose c'était l'ambiance ariko yari umuntu mwiza cyane yari umuntu mwiza cyane kandi twese turabizi kandi twese twanabibonaga kandi twavugaga twamwitaga Joe Cool cyangwa Papa Bonheur kubera yirugaga buri kanya afite imbaraga afite ishyaka ubona ko atukari umuntu ukunda ibyo akora byose ibintu yakoraga byose yabikundaga we yatwigisha ikintu yaravuze ngo le moment où tu n'aimes pas ce que tu fais quitte aravuga ngo kuri we c'était quelqu'un utari ufite ubwoba kuva mu bintu ariko ibintu byose c'était challenge yumvaga ari challenge nibuka ko buri kanya yumvaga ikintu kimuchallenginze nicyo yashakaga ikintu gituma ikintu kigoye gukora kumva ko ari cyo we ashaka gukora abandi baba bashaka ibintu byoroshye ariko aravuga ngo no je vais m'ennuyer je m'ennuie arashaka ikintu kiri challenging so yakundaga challenge kandi nicyo kintu yatwigishije akavuga ngo challenge yourself ibintu byose akatubwira ngo mushyireho plan muvuge ngo muri iyi myaka ngomba gukora iki ever moving forward nibyo c'était ça ibyo we yashakaga ukabona ko ariko icyo adusaba natwe nibyo nawe akora donc ibintu bishyashya ibintu bibuje ibintu bigenda bitera imbere en tout cas ni yari umuntu ukunda challenge cyane ubona ko ashaka ikintu gishobora gukora impact mu buzima bw'abantu ikintu navuga bwa mbere ni uko burya papa na mama bahuye bakiri Saint Fidèle donc muri université bahuye muri za 85-86 burya mu bintu abantu batazi nuko burya papa yize informatique donc abantu bamubona ari hanze cyane bamubonaga ari hanze cyane batazi ko burya il est c'est un informaticien na mama nawe ni uko nguko so nyuma bakimara guhura bari mariya et puis burya papa na mama babyaye impanga inshuro ebyiri donc impanga ya mbere ari njyewe na mushiki wanjye witwa Micheline twavutse muri 88 then haza aba petit frère bacu ba kabiri nabo bavutse muri 91 ari Eric na Cedric so mu buryo mwabona nuko abantu benshi burya ntabwo bari bazi yuko Joe afite abana bakuru ariko urumva imfura za Joe dufite 33 ans abandi bo bafite 30 ans bose barangije université barakora mama we yakomeje akora muri informatique igihe kinini ku buryo na n'ubu ngubu nibyo agikora mu bindi bintu navuga kuri papa nuko donc dans sa famille niwe wari imfura donc yari afite donc abavandimwe be bari batandatu ariko umwe yitabye Imana muri jenoside ariko hari hasigaye batanu donc akaba ari we wari uri chef de famille kubera sogokuru yitabye Imana hashize imyaka 3
So ni ibyo ngibyo navuga kuri famiye ya Joe Habineza. Donc yari afite abana 4, abahungu 3 n'umukobwa umwe. So twebwe twavukiye, so mama n'uwo muri Goma, so bahuriye Gisenyi, ariko ubwo papa yari agiye kwiga muri Saint Fidèle. Iyo papa tubwiye histoire yatubwiraga ukuntu mama niwe wari uri muri promotion, niwe mukobwa wenyine wari muri promotion yabo. Rero papa akajya twirata ngo yari ari umusitari, ngo yari umusportif wa volley, ngo rero ngo abonye mama ngo babona umukobwa mwiza cyane, babonye umukobwa mwiza ngo atangira kumuvugisha ikinyarwanda, ariko ngo abona mama nta kinyarwanda azi. Rero ngo papa mu giswahili gipfuye yari azi, ngo atangira kumuganiriza, ariko kubera papa yari yagiyeyo atinze, rero mama ngo aravuga ngo aramufasha kugira ngo donc ashobore nyine kwiga ibyo abandi bari bize mbere. Donc baravuga ngo amubereye umwarimu w'igiswahili, ngo na papa nawe akazajya amwigisha ikinyarwanda. Ubwo nguko nuko bamenyanye, and then batangira nyine barakundana muri Saint Fidèle. Y'abantu benshi bize Saint Fidèle babitaga JJ, donc Justine na Joe. Donc barakundanye, et puis twebwe tujya kuvuka papa yari yaragiye kwiga mu Bufaransa. Donc en fait ntago bari bazi ko bagiye kugira impanga, bari bazi yuko ntago bari babizi, donc banabimenye uwo munsi. Rero papa kubera icyo gihe nta telefone zari zihari, yari yabwiye umushuti we ko bahamagaraga fix ahantu umushuti we yabaga, aramubwira ngo asige agapapuro kuri portaye ye, ngo niba ari umuhungu ashyireho bleu, niba ari umukobwa ashyireho je pense c'était rose. Maze noneho ngo aje rero ngo asanga yashizeho zombi. Maze noneho ntiyabyumva, aravuga ngo buriya byamucangarikiye, ariruka aragenda aravuga ngo no félicitations, ngo bari bavuze ngo niba ari umuhungu baramwita Michel, niba ari umukobwa baramwita Micheline. Rero aravuga ngo yango ni Michel et Micheline. Aravuga ngo no nyine mbwira nuwuhe, c'est quoi le nom, ni wafashe iyihe? Aravuga ngo ni Michel. Basanga nyine niwe yahise amenya ko afite impanga. Ubwo yaje kuja amezi make nyuma yaho ngaho. Nyuma ubwo twe twavukiye i Bugande, and then abandi bo muri 91 baza kuvukira i Kigali, aho papa nawe yari muri mission, ariko yari ahari. So nuko nguko ubu ngubu twese twarakuze, tuba mu Rwanda, keretse Cedric umutoya we aba mu Bushinwa, aho ari kwiga muri China, ariko abandi bose twabaga mu Rwanda. Jewe bwa mbere c'était mfite imyaka 20 nyirangije secondaire. Yarampamagaye turicara, arambwira ngo ke warangije, arambwira ngo ufite iyihe gahunda. Nanjye urumva nk'umwana ukirangije secondaire, ngiye gukorera amafaranga, ngiye gukora ibiki, ngiye gushaka akazi. Arambwira ngo est-ce que ubuzi ibiryo mu rugo? Ndavuga no. Aravuga ubwo se ufite diplôme? Ndamubwira bon, c'était juste ya secondaire. Arambwira ngo no, c'est pas ça. Aravuga ngo shaka umuntu mu Rwanda ukora ikintu wowe ushaka gukora, genda umusabe ko wamukorera for free. Logique yari kuvuga ngo genda wige as much as possible. Aravuga ngo kandi nujya hasi y'uwo muyobozi wige ibintu byose ushobora kwiga. Maze arambwira ngo burya ngo quand tu es encore en bas, tu travailles beaucoup et tu as peu d'argent, donc urakora cyane ukabona amafaranga makeya. Ariko ngo quand tu arrives à mon niveau, tu travailles pas autant mais tu fais beaucoup d'argent. Were yavuze ngo byose it's a journey. Ngo don't skip that journey. Ngo kora cyane dans tes 20 ans, comme ça nugera mu myaka yanjye tu pourras t'asseoir et faire des réunions nta kibazo ufite kubera koze cyane. Ça c'est un truc que na n'ubu ngubu ndacyabyibuka cause n'ikintu advice yamaye niyo yahinduye ibintu byinshi nakoze dans mes 20 ans. Ariko n'ikindi kintu yaratubwiraga ngo mu rugo, nicyo kintu yakunda kutubwira, yavuga ngo work hard and enjoy hard. Aravuga ngo if you nukora cyane ariko ukenjoyinga cyane nabwo. Aravuga ngo nudakora cyane uzicwa n'inzara.
ariko nutinjoyinga nabwo uzicwa na stress. So rero yavuga ngo byose ni balance, byose ni balance, byose ni balance. Ariko burya advice imwe yaduhaye yamaye ngewe, ariko nayibonaga no mu buzima bwe, yaravugaga ngo ne respecte tout le monde et puis n'idolise personne. Donc ni ukuvuga ngo wubahe abantu bose, ariko ntuzagera ahantu nyine idolize, sinzi ko nabivuga mu Kinyarwanda, but iyo ngiyo kubera kuri we wabonaga ko abantu bose abubaha, et puis byari byoroshye kugira ngo umuntu abibone, yaba ari umukozi wo mu rugo, yaba ari umushoferi, yaba ari umusekirite, yaba ari inde, yarabubahaga akabubaha, kandi ukabona ko nubwo ari ikintu ari kwiforsa ni ibintu bimurimo. Rero kubera ibyo rero ukumva ko niba papa ufite izi achievements zose yubaha abantu bose malgré situation barimo, kubera icyo utabikora. Ndumva je nicyo kintu yanyigishije cyane, ariko byo yanyigishije cyane muri example yatangaga n'ibintu yakoraga, kozo warabibonaga. Burya hari abantu bavuga ngo we mukora nkuko mvuga, ariko donc kora ibyo mvuga ariko nureba ibyo ngiye nkora, ariko lui c'était pas ça. Nibyo ngibyo yabanaga neza n'abantu kandi yubahaga abantu bose, abantu bose. Yeah. Ikintu cya mbere navuga nuko nashaka no gushimira abantu benshi batwohereje message, cyangwa abantu benshi bamwonore mu byo bakora byose. Burya mu bintu bigoye, nubwo tuzi yuko perte ya papa nyine iri personnel, ariko nta kintu kidushimisha nko kubona impact yagize ku bantu twe tutakekaga, n'abantu tutigeze tunamenya. Icyo navuga rero niba ubinyemerera, nashaka kugira ngo babwire uko ibintu byagenze. Bon, ntabwo ndi bujye muri detaye, ndashaka kubabwira un petit peu kugira ngo nabanye abantu benshi babaza ibibazo, ariko nta mwanya nagira cyangwa nta mwanya twagira. Ikintu cya mbere abantu burya nshaka kubabwira nuko papa yaramaze igihe akorera muri Nigeria. Donc hari ama business yari ari gukora muri Nigeria no mu Rwanda. Muri uyu mwaka ushize ashobora kuba yaramaze hafi amezi 8 aba muri Nigeria, ayandi akaba mu Rwanda. Ntabwo najya mu madetaye, ariko hari ama projet menshi yari ari gukora, kubera murabizi ko yamaze imyaka myinshi muri Nigeria. Burya tujya tubita ni our second home. Niyo ubajije abantu bo muri Nigeria, burya bamuhaye izina. Bamwe bamwita Olumide cyangwa Yusuf, bamuhaye izina ry'iwabo kubera donc ni deuxième, twahita ko ari deuxième nationalité ye, kubera twabaye igihe kinini cyane. Rero yazaga mu Rwanda akamara igihe gitoya akajya muri Nigeria. Rero yari afite gahunda, yari ari mu Rwanda ndumva hashize nk'amezi 2. Yari afite gahunda yo kujya i Burayi. Hari umushuti we yagomba kujya gusura, hari ama projet bafitanye. Umushuti we actually bamenyanye kera, bamenyanye bakiga Saint Fidèle, yagomba kujya gusura, ariko aravuga ngo ngo yari ari muri Nigeria. Aravuga rero ngo agomba kujya muri Europe, nibyo twari tuzi, ariko aravuga ngo agomba kuza kureba son petit frère Jonas, kubera bari bafite inama ku wa gatatu. Hari business bari gukora, bari bafite inama ku wa gatatu gushize, donc la semaine passée. Ubwo rero araza i Nairobi, yaje ndumva samedi passé. Kandi sinjira mwarabonye kuri social media ze yashizeho amafoto. Le 13 yari afite anniversaire de mariage à 33 ans na mama, ashyiraho amafoto menshi. Burya hari n'abantu bibeshye, burya iriya foto nta nubwo ari yejo bundi. Iriya foto bayifashe muri 2018, yari kuri anniversaire ya 30 ans muri 2018. Nicyo gihe yafashe iyo foto
ariko kubera atarahari uyu mwaka yohereza amafoto anatwohereza n'amafaranga, mama turamusohokana tugira ibihe byiza, avuga ngo ntange ubwo ninza tuzongera dusohoke. Yari afite abashuti muri Nigeria, umushuti we uziranye na famiye aramusora, bagenda barishima. So rero amanutse Nairobi dimanche, yari kwibuka sogokuru ari we papa wa donc grand-père ni papa le 15 twese turi kumwe. Nyuma yaho ngaho sinzi niba abantu bari babizi, ariko yari afite diabete ayimaranye igihe, iri hereditaire iwabo. Ariko kubera ukuntu yakoraga siporo, hari ukuntu yayimanagingaga neza cyane, kubera ni umusportif, yakoraga siporo buri munsi, yakinaga tennis buri munsi. Rero ageze hano ntabwo yigeze akora siporo. Kwa kabiri bajya kuryama bavuga ngo turaza kugira inama saa sita, et puis iryo joro agira crise de hypoglycémie, donc isukari iramanuka cyane. Rero isukari imanutse cyane, icyo twabonye nuko yayishobora kuba yarayigize ninjoro vers 2h du matin gutyo, ariho yagize hypoglycémie. Ariko kubera nyine yari mu cyumba ari wenyine, nta muntu wigeze abibona. Donc son petit frère Jonas bari bafite inama à 12h30. En fait na chance bagize nuko ubundi Jonas abyuka ajya ku kazi, ariko umunsi aravuga ngo reka nkorere mu rugo. Maze no Jonas bigeze saa 5 aravuga ngo ariko Nairobi n'ubundi harakonje, aravuga ngo reka Jonas aravuga ngo wasanga Joe reka mureka aryame n'ubundi ari muri vacances aruhuke, aramwihorera yakora ibintu bye. Ariko bigeze nka 11h30 Jonas aragenda arakomanga aramubwira ngo itegure tugende. Jonas arakomeza aritegura, ageze mu modoka avuga ubundi inama dufite ko ari inama ya business, ntabwo umuntu yatinda. Aje rero asanga ari muri crise. Bariruka bamuha isukari, bamuha byose. Abantu bigeze kugira hypoglycémie babizi ko ukeneye ikintu kirimo isukari barabikora byose. Et puis après arongera agarura imbaraga gacyoya, ariko babonye ukuntu ubona ko akiri instable, bamujyana kwa muganga. Bageze kwa muganga rero vous savez ni iyo bije ku isukari ni un moment biri stable, ikindi gihe bikongera bikazamuka bikamanuka bikazamuka bikamanuka. Abadoktori ntacyo batakoze. Twamujyanye kuri hôpital yari iri hano hafi, kubera twumvaga ko ari juste hypoglycémie, arongera abe stable. Ariko turakeka ko kubera twatinze iryo joro twamubonye en retard, byatumye rero ko hari amadommage zabaye. So rero abadoktori baragerageza tureba ibintu byose bishoboka ku buryo twe twumvaga ko bon c'est une épisode biraza gushira, ariko burya yari umunsi wawe ari umunsi wawe. Donc c'est comme ça, nuko nguko byagenze. Nuko nguko byagenze. Yitabye Imana. Bamubonye babona ko n'igihe bagiye kumureba ku bitaro, iyo yabaga ari conscient akamubwira Joe ça va, nyine muri za morale ze akahita kubwira c'est bon, ariko nagira yes ça va. Ariko nyine abadoktori baragerageje ariko biranga. Mais en tout cas tout ce qui pouvait être fait a été fait. Ariko ugiye yari umunsi wawe. Donc nuko byagenze. Ntabwo yari arwaye mbere, yari kuvuga ngo yari agiye kwivuza muri Nigeria, no niho yabaga. Na biriya foto barebye, burya ni ifoto imaze igihe, niyo muri 2018. Ariko yari yaje kureba Jonas kubera bari bafite business meetings, ariko nyine mbere yuko bayijyamo nibwo yaguye muri crise ya hypoglycémie. So uko gahunda imeze hano i Nairobi, ejo dufite igitaramo, donc dufite cérémonie
yo gusezera papa hano i Nairobi, kubera yari afite abashuti benshi hano muri Kenya, hari n'abandi bazava Nigeria, bazava donc hari abantu bazava mu bihugu bitandukanye. Ejo tukazagira seremoni, nyuma ya seremoni hano muri Nairobi tuzamanuka i Kigali kwa gatanu, aribwo tuzagira igitaramo kwa gatandatu cyo kumusezerera, n'abantu bose bakazatanga message zabo, tugaserebura ubuzima bwe. Burya mu kintu dushaka gukora nuko papa mu bintu byose, n'igihe cya muzehe grand père, papa yaravuga ngo no, you need to celebrate, ugomba guserebra, ugaserebra ko umuntu yabayeho. Kandi rero muri iyi minsi iyo ndebye amavideo ya papa, navuga yabayeho koko, yabayeho umuntu wabanye n'abantu benshi cyane, ni n'umuntu yabaye ubuzima bwe bwose wabonaga ko ari ukububaho, yashiragamo, yagiraga joie de vivre. So tuzagira rero celebration kwa gatandatu, kwa mbere rero niwo munsi tugomba kumuherekeza, donc funérailles zaba kwa mbere, kwa mbere nibwo funérailles zizaba, tukazamuherekeza rero kuri uwo munsi wo kwa mbere. Bizaba numva rusororo ari 15h, ariko kubera nyine covid, no kuvuga ngo n'umuryango n'abantu batarenze 10 ndumva, ariko tuzabaha link ku buryo abantu aho bari hose ku isi bashobora kubibona, ariko kwa mbere saa 9, ariko urumva tuzabanza tumusezerere mu rugo, byose bizakorerwa mu rugo, nyuma y'aho ngaho saa 9 tugende tujya rusororo. Oya nuko bimeze, kubera hari n'abandi benshi batashobora kuza, batazashobora kuza kubera covid. Urabona ibihugu byinshi bifite ama restrictions atandukanye, ariko twavuze ngo uko bigenda kose tugomba kuzakora ikindi gitaramo neza bagita propre jo, donc ari igitaramo uvuga ngo iki ngiki ari kukishimira. Hari ikintu yakoraga kera umuntu tutumvaga, buri kanya yirirwaga avuga ngo, bivuga mu gifaransa, aravuga ngo quand tu sers les gens tu vas là où ils sont. Donc yaravuga ngo iyo yari abantu uri gukorera ugomba kujya aho bari. Rero we yari afite, hari jeans yari afite tukahitaga tumenya ko agiye mu giturage, kubera wabonaga ko ari jeans ishaje ariko yakundaga kuyambara, akaza yambaye, yari très chic, agakunda kwambara neza, akambara costume nziza cyane, ariko yarangiza ukaza akahita vanamo akahita agenda, ukagenda ariko wamusanga ari kumwe, nta bintu byo kumushyira ku ruhande, ari ahantu abantu bari, ari kumwe, ari kwinteractinga nabo n'ibiki byose, ku buryo rero mu bintu byagoraga abantu burya bari bafite akazi kagoranye cyane, kari abasekirite be. Aba bodyguard be bari bafite ibibazo kubera abantu benshi barazaga bamusanga, maze nobo rero kubera bari bazi yuko uyu ni ministre, bagomba kwirukana abantu, akavuga no, niba umuntu aje ukaganira, akamubwira, akaganira n'abantu. And yaratubwiraga imwe mu bintu twize kuganira rimwe, burya yari ayoboye minisiteri igoye cyane, yarayoboye Mijespoc, avuga ngo urubyiruko na siporo na culture, avuga ngo nibyo bintu abantu bafitemo passion cyane. Rero akavuga ngo iyo uyoboye ikintu nk'icyo ngicyo, iyo ngo d'un côté c'est bien kubera abari passion abantu bafite, ariko d'un autre côté nabwo ngo ni bibi, ngo kubera ngo iyo passion bafite ni wowe bagomba donc bita biba umujinya, bagomba gutura umuntu, ngo kandi nta wundi muntu bazawutura ni wowe. Ngo ariko we strategy yari afite strategy yo kuvuga ngo okay, ngaho ngwino dukorane, buri muntu wese akazajya amuhamagara, ku buryo umuntu wese bavuganaga kuri telefone,
nabaga mari ukabyumva ukumva ari kuvugana n'uyu muntu, ari kuvugana n'uyu nguyu, umuntu warakaye muri kumwumva kuri radiyo, ariko icyo abantu batazi ni uko ari kuganira nawe kuri telefone, akamubwira ngo oke, ngo ngaho mbwira tubigenze gute. Ukabona ko yari afite ukuntu, kubera yari afite ukuntu yiyoroshya kugira ngo bumvikane, ariko ugasanga wa muntu wari uje ubona azanye n'uburakari bwinshi, ageze ahantu ahubwo barumvikanye, ibintu bigiye imbere. Ariko ibyo ngibyo byose ni talent na personality y'umuntu, ku buryo we ntabwo yakundaga kugongana n'abantu, yarabahamagaraga bakaganira, akicisha bugufi, akajya aho bo bajya. Niba bariye ibi ngibi bagashaka kuzana ibindi, hoya akavuga ngo murye bimwe. Nibuka ko agiye no muri assurance nyuma, yirugaga abwira abantu ngo no, ngo twebwe turi nta sinase iciriritse, ni ukuvuga ngo ntabwo dushobora kwicara muri ofisi yacu twambaye amakositime, tugomba kujya kuri tele tukicarana n'abaturage ari bo turi gushaka kugurisha iyi assurance. Donc ni ibintu wabonaga niba ari strategy, ariko ni ibintu byari bimurimo cyane. Kandi rero iyo umuntu yicishe bugufi burya bituma n'abantu bamwiyumvamo, bakabereka ko kundaga kuvuga ngo ni mwana centre ville, ngiye yakuriye mu mujyi, ngo rero umwana w'inyamirambo. So c'est ça, ayaptu kunabana neza n'abantu, bigatuma n'abantu bamukunda nawe abakunda. Icyo navuga cya mbere ni ugushimira abantu bose, abantu turi hafi, abantu batwohereza ama message, n'abantu bohereza message ahantu henshi hatandukanye, mbabwira ngo murakoze, Imana izabaha umugisha mwinshi. Ikindi nababwira ni uko papa yari ameze en public, nuko yari ameze no mu rugo, yakundaga abantu, kandi yari umuntu ukunda abantu n'abanyarwanda, ku buryo niyo yabaga muri Nigeria buriya yirirwaga agenda akazana aba investors mu Rwanda. Yarwanaga n'abantu benshi bambwira ariko ushobora gukorera amafaranga ugiye muri iki gihugu cyangwa ahandi, ariko ukabona ko umutima we uri mu Rwanda. Ni ibintu yakoreraga, kandi atari ukuvuga ngo yakoreraga igihugu kubera ari minisitiri, no, yakoreraga igihugu yagikundaga cyane cyane pe. Tukiri abana tujya kuva muri Nigeria, kibazaga tugiye kuva mu gihugu kiri develope tujye mu Rwanda, ariko ukabona ko we yishimye cyane. So twabashimira cyane, tubizeza yuko legacy ya papa izakomeza, ko ari umuntu wakundaga ubuzima, kandi nk'uko yakundaga kubivuga ibyiza biri imbere, kandi turabyizeye ko biri imbere, ariko c'est la vie. Ariko twebwe ndumva tugomba kwishimira ko yabaye ubuzima bufite impact kandi bwahinduye byinshi.